Sinziri dore iwacu tugira gitare yateze hejuru, ikaba ibyatsi bw'abahisi. Iyo gitare mbabwiraga mwabagabo, ikamirwa abantu, ikabamira abantu, yakamirwa abakeye, ikabatera kwizihirwa. Ndagira n'abakobwa bayinaye bararinganira, bakaringaniza amagambo. Ikindi, ntibagumirwa, babona abagabo kuko basengeye mu masezerano. Uze banza usuhuza musanze. Muraho umuryango w'imfura, dutunika w'imfura, tugasangira ibyiza byinshi. Muraho banyaguhirwa, mukagira izibakanirwa n'izibaterekerwa. Muraho ibegeye y'umuri zitari ingobe. Muraho basaza b'impuzu ndende. Mbese muraho mwana muryango mwe. Rusange nivuga ntabwo ni nk'aba bandi batatowe barantoje data. Nijya muri twebwe nyuma yo gutangira ku muhungu z'igihumbi n'igicogo cyane nk'abatishyanga. Ni umuti w'imitima tina kurwanya imbuto n'intwari byahamye uringanira bijyahuye. Ndi gato ariko kandi ndavuga nka kandi mwiza yakiriwe inka kandi umuhanga uragahorana Imana warantoje. Ariko kandi ikinyota niyo cyabafungura yizi. Niyo cyabafungura yizi. Ubundi njyana n'akanga mu biryoha bivanze. Urabona nawe ibihumbi byanjye ntabwo ari ibyajya mu kanwa k'Imana. Numva imirindi y'abahizi ngo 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 ma ziravumera amahama zivuye mu bihugu byagiye, zikumbuye u Rwanda rwaziremye, zibashaka amariba y'amagera n'umuseke uzikesha ntuzikebanije. Ahera mwiza, uraho neza. Ndaha ariko nawe uri nahagera nk'uko nsumba. Bakagira Imana, reka duhoberane maze tubabwire amazina yazo. Babyeyi bacu beza, turabashumba, imyambaro yacu murayireba, dukunda inka. Nimukundire aho umuntu ari abwira undi ati kagira inka. Data rero nk'uko wabihuje urambwira ati nugera mu gitaramo uze banza usuhuza musanze. Muraho umuryango w'imfura, dutunika w'imfura, tugasangira ibyiza byinshi. Muraho banyaguhirwa, mukagira izibakanirwa n'izibaterekerwa. Muraho ibegeye y'umuri zitari ingobe. Muraho basaza b'impuzu ndende. Mbese muraho mwana muryango mwe. Mutahira mwiza, mudukundire maze tubabwire amazina yazo. Iyo niyakumva niya byano bya munihuza icyo gitima kijora agahinda n'inka yamburiye rumuri rugo mwana rugango niyo mu ngoma mbi. Iyo ni ingabo yanze mitego ya mitari ngo bahiga imetero yanga bari mu bapfizi bo kwa Ngenzi. Yanga akava yanagira amasuka ngo gasobanya agatamuguruka na nyoni. Ngiriye mweshi ikiriri ikizuru yakibitse urakikavumba buzizi. Ifite murumuna wayo none inkora mikino ya Rukinga yaje kukubuka ku manywa ya Ruhanga bagamo. Tabatindi barugane n'akadashya bayireba ikibero yasangura. Uraza urerengeriya mu rwuri gukina n'ibibondo bibiri. Era kana karagiye manzi mu mpinga ya manzi ngira hirengeye. Cyangirira kana mugarurana kandi ngarukire. Ngo tuzaca imbere ya rwegeje bundi zizashora. Cyaza umutesi uteye imbabazi niyakarinda umuriza boro niya Rubango. Tuyinyage Rubango. Cyane gufatira amasi y'imihigo yasenze Imana serubunduka n'abahizi ahabanza. Nyamuringanya ibihuri bizigirindanya n'intare ya Bisenga. Yikundira ko yica abagoma benshi ikabamburira umutsini nta mparahano. Mbe rubanda rubibi rubanda umurera mu mana z'uburunga n'impamvu ya Rugwengeri. Nera kana kamama na mabuje singushuka ndagushoza singusaba ndagutashya. Ngwino twigendagendere twigendere kugenda twigire iwabo wa nyamugabo aho abakobwa bakubita agatozo ba nyina bagabo. Inyakuriza ruhari bwaje n'inyenyeri yamurikira abagabo nayo naho amakuru ngono basinziri. Dore iwacu tugira gitare yateze hejuru, ikaba ibyatsi bw'abahisi. Iyo gitare mbabwiraga mwabagabo, ikamirwa abantu, ikabamira abantu, yakamirwa abakeye, ikabatera kwizihirwa. Ndagira n'abakobwa bayinaye. Bararinganira bakaringaniza amagambo. Ikindi ntibagumirwa babona abagabo kuko basengeye mu masezerano. Nakubonye nakumenye, ndakubwira Musengo ya Munihuzi, ndakubwira Inkika Abahizi ya Mukomeza, ndakubwira abahizi n'inyamibwa ndende batazigira baranyuzwe ntibakizirwanira mu kuzihogora. Zirimo amapfizi umwima zigakubita umwumvirizo zikihuta zigana inkiko zikivugira iyo zateye zibanguye amacumu y'ikirago zikihangana izidera hasi zikazitera zitayukira zikitwa ingabo ya ruguru zikora ibyananiye hose. Zirimo urukinga rukingira inyana izuba ahubwo bakirebera ndetse mukobwa uzakora iki mu Rwanda? Nizakubita uruhinga ndemereza uruhimbo umunsi uciye ikibu yuri inyana za Rusine noza ibyatsi gagita giteje umukondo yagicumu cyo ku kimana cya Mukushi ayizibereje muza gusange isanga iramukana n'irutara mu kinono. Bucyaye ibyo abazungu bayibona dore ko bakunda gufotora ahora na video kamera nkazira ngo bayifotore maze batera igiki kibataha. Bucyaye abayizi nimureke nanjye kuko inyambo yazo nuko imanuka umutara wose iragenda igana Igisaka n'Urwongo, igeze Igisaka n'Urwongo irapfuka ntashinga ibindiro, ariko ntiyatinda cyane yarakomeza igana i Nyanza mu Rukari, igeze i Nyanza mu Rukari isanganizwa ibisaba impunuzwa imana Mushirarungu, nuko ntiyatinze yarakomeje iragenda igana i Nyaruguru, igeze i Nyaruguru ni n'abarindangwe yamakumira mu igeze itebangura mbera ku isoko ya Bikira Mariya, imwe bavuga ko yasuye u Rwanda kigaze gatangaza. Ubwo nibwo yamanitse amaboko na nyakwinka zindimba mu mubiri nk'amaraso zicamitse mu ngingo nk'imitsi zinkoresha nk'amagufa. Nanjye mu Imana nti data warakoze ku gihugu. Ndi umukobwa utagira icyaha mu mutima, nta mukushingira mu mutwe, nta mbaraga mu gituza. Ndamatanga uburyohe cyane umusore uraza kugira iyerekwa aze kuritambutsa, ariko cyo kwa data wacu turacyagira umuco. Data rero nabajije se umukobwa wacu kuzamufata gute? Bansubije bati tuzamuhatane ido, bazamurinda jido. Data nimba arabona ko shishigaza gupfuka muri ebyiri, ariko data nimba nagize neza uraza kunkundira ukorere kuri inkoni nk'umugisha maze njye kureba izo baduhe ko urakoze cyane data kuba.